itakasa u Rwanda rwisanze mu itsinda rya kane ekipe y'igihugu Amavubi, Uganda Cranes, Kenya ndetse n'igihugu cya Mali. Coach, gutombora abaturanyi birafavoriza u Rwanda? Wakoze ndashaka gushima Imana kuri iyo opportunity mpaye kugira ngo mvuge kuri matsinda u Rwanda rurimo. Urebye itsinda turimo ni itsinda ryiza, ni itsinda ryiza. Iyo mvuze ko ari ryiza se ntabwo biba bivuze ngo riroroshye, ntabwo bivuze ko ryoroshye, kuko urebye kuri FIFA ranking cyangwa aho duherereye mu rwego rw'urutonde ku rwego rwa FIFA turi inyuma yabo cyane. Urebye ari Ubugande buri imbere, ari Kenya iri imbere yacu, ari na Mali iri imbere yacu. Hanyuma ikindi gikurikiraho ariko bifite avantage, jyewe niyo mpamvu nshingira ko ari ntuza itsinda ryiza, niyo mpamvu ko ari itsinda ryiza. Avantage ririho kwanza c'est sur le plan économique. Urebye kuva hano ujya muri Kenya cyangwa ujya mu Bugande ni hafi cyane, ni hafi cyane, si kimwe nko kujya muri Egypte cyangwa kujya muri Maroc cyangwa kujya Mozambique. Ikindi gikurikiyeho ni uburyo bwo kurekorta amakuru, uburyo kurekorta mbese gushaka amakuru biroroshye cyane gushaka amakuru i Bugande cyangwa kuyashaka muri Kenya kurusha kuyashakira muri Maroc cyangwa muri Egypte. Nubwo bwose isi yabaye ntoya mu buryo bwo gushaka amakuru, ariko cyane iyo uhibereye ukabona ibiho uko bikurikirana biroroha kugira ngo umenye icyo ingamba ufata kugira ngo ushobore kwitwara neza muri iryo rushanwa. Niyo mpamvu navuze ngo ni irushanwa ryiza, ni itsinda ryiza ku buryo u Rwanda rushobora kwitwara neza nidushobora kwitegura neza. Ikindi kiriho, ikipe irimo iri favori cyane ni ikipe ya Mali. Ikipe ya Mali bitavuze ko Abagande batari favori, bitavuze ko Abanyakenya batari favori, twebwe ntabwo twaba tutari favori, ariko tushobora gutungurana aho hantu. Ndibaza ko tutegereje kwitegura neza, Abanyakenya turabazi, Abagande turabazi, tushobora kwitegura neza, nibaza ko dushobora gukora kugira ikintu twakora kandi cyashimisha Abanyarwanda. Kwitegura neza uvuga ni ukwiye koca? Kwitegura neza mbese ni ukumenya kusibura kwanza, gushaka amakuru hakiri kare, kumenya gushaka amakuru. Hanyuma igikurikiraho none aparti y'amakuru twabonye tugageza kuplanifia uburyo mbese twatsindiza ikipe. Ikindi ni ugutegura za match amiko tugendeye ku makuru twabonye, tukabyitegura nabyo, mbese tugategura ikipe yacu tugendeye kuki, tugendeye ku makuru twabonye kandi tukayitegura hakiri kare. Kimwe ni ukwitegura hakiri kare, tugashaka za match amikori nyinshi hakiri kare, noneho n'abakinnyi bacu tukabategura neza mu mutwe ku buryo tumenya atabo dukwiye gukirana, kuko uburyo bakinamo turabuzi, uburyo Abanyakenya bakina turabuzi, uburyo Abagande bakina turabuzi, n'ubwamani ndetse turabuzi. Ariko wareba muri niveau ya talent cyangwa mu buryo buri strategique, nicyo kintu kiba kiza kurutana. Strategie uri bufata na tana abakinnyi baza bafite niyo ashobora kuba itandukanye. Rero strategie rero dushobora kuzikora tukagira strategie nziza zatuma twitwara neza muri iryo rushanwa. Ariko koca, wenda wowe watoje no muri Kenya niho uvuye, Abanyakenya shampiyona yabo ni shampiyona iri ku rwego rwo gufasha ekipe nationale. Urebye ari bafite abakinnyi benshi baturuka hanze, urebye Abagande ukareba Mali ukareba n'Abanyakenya, ni abakinnyi benshi baba baturutse hanze. Nabonye amakuru ntuzi, nabonye imikino yabo myinshi bakina na Mozambique, nabonye imikino yabo myinshi bakina na Egypte, nabonye imikino yabo Abagande nagerageje kubakurikirana no muri AFCON. Ni ekipe nziza pe, ni ekipe nziza zifite abaprofesiyoneli. Ariko icyo nshaka kubwira ni uko aho bose tugomba gushaka uburyo twategura ikintu tugomba gukora ni ugutegura neza, mbese tukitegura hakiri kare, tugashaka abakinnyi bacu tukabashyira hamwe hakiri kare, tukabumvisha uburyo strategy plan yacu igakorwa hakiri kare, strategy zikagakorwa hakiri kare, byose mbese uburyo tutegura umukino animation de jeu, byose kuri tuzategura umukino wacu tukabitegura hakiri kare. Kuko imikino y'Abanyakenya n'Abagande ni hafi kimwe, ni bakina amaje direct. Iyo rero iyo umaze kumenya uburyo bakina, ukora ugendeye kuri ibyo witeguye uburyo wabatsinda kandi ugendeye mu ntuza, utakurikije ibyo bakora gusa, ariko wowe imbaraga zawe ufite izihe ku buryo watsinda adversaire bitakugoye.
Coach hari nabagaruka kukuba staff technique yagakwiye kwaguka wenda abantu bagapartage responsibility mashami vensa wenda ntago guscouting abakinyi ba equipe nationale bakina hanze y'u Rwanda biba bimworoheye ari wenyine uremeranya nabo ngabo coach eh biriya ngo umutwe umwe wigira inama yo gusara ariko abashize hamwe buriya bakagira ibitekerezo byinshi bakagira idee zitandukanye ku buryo bashobora kugira intuza byaba ari byiza ariko ntago ari giye ushyiraho batoza ntago ari giye ufata amanuza yo ni point de vue yanjye babaye benshi byaba ari byiza kandi byabafasha cyane cyane ku bantu bafite experience byaba ari byiza ariko ibyo reka tubirekere Ferwafa na ministeri niba bafite uburenganzira bwo kufata izo ntuzi izo ngamba koca u Rwanda rwamenye itsinda rurimo mu gushaka itike kuzakina igikombe cy'isi cya 2022 ariko imbere n'ubundi hategerejwe imikino yo kuzajya mu gihugu cya Cameroon kuzashaka itike kuzajya mu gikombe cya Afrika koca target yagakwiye kuba iyihe ya mbere iyo urebye target ubundi yagombye kuba cyane kuko niryo rushanwa ryegereje yagombye kuba cyane ariko buri irushanwa ritegura irindi nkatwe kenshi dufite abakinnyi benshi bakina mu gihugu hagati tudafite benshi baturuka hanze cyane yagombye kutubera preparation nziza kuri ntuza kuri kujya muri Coupe du Monde urumva ibyo icyo gihe nibaza ko irushanwa rimwe rishobora gutegura irindi kandi nta kibazo kigiyemo Coach akakanya dufite abakinnyi wa mugani batari benshi hanze y'u Rwanda ariko saba hari abahari contribution yabo turayibona nkuko bikwiye baharuna niyo nzima yonge yasohotse mu Rwanda dufite rwatu bya Abdul muri leta zunze ubumwe za Amerika abayanika ariko nta uheruka makuru yabo Coach birahagije kuba tubafite cyangwa abantu bagakwiye no gutekereza uburyo wenda banasohoka ari benshi iyo nindi procedure nindi kusohoka kuba ari benshi ntago ari ibintu bitegurwa mvuga ngo turategura abakinnyi bagomba kujya hanze ni talent zisohoka ntago ari intuza ahubwo twe tugomba gutegura talent zi hano mu Rwanda tugategura championnat igakomera yamara gukomera icyo gihe yimaze gukurikiranwa n'abantu benshi ibaze gukurikirwa n'ibihugu byinshi cyane cyane kagira n'abaterankunga bituma abantu bita kubokura abo bakinnyi bafite talent ariko igihe cyose tutafite talent zishobora kwigaragaza cyane cyane zitagaragazwa n'umuterankunga zitagaragazwa kuri social media icyo gihe biragora kugira ngo umuntu azamenye gusohoka abenshi banasohoka bakagaruka ari kubera ko birwaniriye ariko tugomba gutegura ku isoko tugashyira abakinnyi benshi ku buryo talent zigaragara ari nyinshi cyane ikibazo dufite ni talent zigomba kugaragara kugira ngo zishobore gusohoka kandi zimaze gusohoka zikamara igihe kinini hanze Coach Arisaga iherutse kugaragara mu Rwanda ku masezerano mashami Vensa byari byavuzwe ko amasezerano atazayongererwa nyuma y'amasaha make yahita yongererwa amasezerano muri equipe nationale ibi bishobora kwafekta No, mashami ni umutozo umaze kugira experience none baza ko bitashobora kwafekta icyangombwa cyane cyane kuri ntuza mu banyarwanda ikintu babashaka kenshi ni resultat nabo yaba mashami yaba undi muntu wese waza abonye resultat abanyarwanda bizwa bamushyigikira ariko mashami cyo ntago cyamwafekta kubera ko ni umuntu umaze kugira experience amaze igihe kinini muri ekipe nationale ariko birakeneye ko yabona support birakeneye ko abona support ku rwego rwa Ferwafa birakeneye ko abona support mu rwego rwa ministeri kugira ngo ashobore kumva ko afite iyo mbese ashobore kugira nawe icyizere kuko kenshi iyo urwana no gushaka za strategi ushaka gukora za plan zatuma utsina match noneho ugashaka no kwemeza abantu kenshi ntago biragorana cyane ariko ni byiza ko abantu bashobora kwitegura kugira ngo umukino ariko cyane cyane bafite icyizere n'umutoza kuko iyo ndebye no muri Kenya bafite umutoza w'umunyakenya umutoza wa ntuza wa Mali nawe ni umunyagihugu nawe wareba muri umutoza wa Uganda ni umutoza wahoze hano turamuzi kandi mashami yakoranye nawe azi uburyo atekereza uburyo ategura imikino yarabizi urumva ni umuntu babanye igihe kinini urumva iyo yose ni avantage kuri ya ntuza kuri ya tsinda turimo urumva ibyo byose ni ibintu tugomba gushyira hamwe kugira ngo dushakishe uburyo twabona resultat nziza abanyarwanda bakongera kwishimira ikipe nationale Coach point de vue yawe ni iyihe abantu bamaze igihe ba planninga kujya mu gikombe cya Afurika ariko ntibikunde kujya mu mikino ya nyuma y'igikombe cy'isi byaranze neza duheruka mu gikombe cy'isi ubwo abari munsi y'imyaka 17 bajyagayo Coach ubona ikibazo ari iki nk'umutekinisi
Ikibazo ni za championnat. Championnat yacu ntabwo iri bien organisée. Ikindi gikurikiraho na marushanwa abakiri batoya. Tugomba kugira championnat iri bien organisée, bien structurée. Ikindi gikurikiraho ni uburyo dutegura marushanwa abakiri batoya. Izo za under 15, under 16, under 17. Tugomba gutegura amantuza yose. Tudashobora kubitegura rero icyo gihe mumenye ko talent ntabwo tushobora kuzibona. Tugomba kumenya platform twakorera ni iyihe. Eske ni mu mashuri cyangwa ni mu makartie dutuyemo, mu midugudu dutuyemo. Ibyo byose tugomba kumenya strategi twakoresha, tugashaka platform twategura aho basorerera.